nabwiye amafuru kuri mutari kunyumva mwese muri kwisaza. Murasa tugende ku kagari. Ni mutinandoreza panda gari zibe. No, mugende ubwo ngubwo nuko mukuca mu kibazo. Naga ruko hagati muri kibazo. Ni nako rifuza. Aho kuza na panda gari zana biraza. Ahubwo ntabwo ari kwiriwe. Ahubwo ari kwiriwe. Mwego. Aho kuza na panda gari zana biraza. Ntabwo uyu mugabo ari kwirenga hano. Ahubwo asoke bage. Ntabwo ari kwirenga. Midugudu bikigira baranyubiye yambiye sambire ndahagira mba mvuye saa 3 zirageze saa 4 zirageze kandi uje bikimbabaje n'ukwica nyuma y'umuryango wiwanje nsubiyemo byabiginga sinabikira n'uko akora n'amafaranga bifite nta nubwo nabikira byari nkiciye hano ariko hagize ikiza nyamureka nagitwikiye mu bitugu n'ubwo umuyobozi we ndarutariyaza kunyereza imvura igi nsanga hangayo nyagirwa nyuma y'ibipapo. I'm going to go to the house. No, araje arakuruye amanko bitasangaha antera umugeri mu rwagashya mudashaka amafaranga araje arakubise yaranize antera ibyo kujya kugikano araniga ubusindi bashaka kumira gahiye ibintu bihesinge imira uyu mugabo yireba niwe nyiramazo kandi tumaze imyaka irenga 5 hano muri inzu ye nawe yambwiye ko mwamukubise mwamukubise yakubeshyaga mugaterura mukakubita hanze arangira atubwira ngo tuzaje kuregera dushaka wino ngo tuzaje kuregera dushaka ngahanga ngakoye icyo cyatse ngo sinzi icyo kishinzwe ngo mu gihugu ngo muvuga ari kijyana aho umuturenga nawe umutuganye batagutarabira ibintu bishira
Ubu ngubu si nkicara. Umugongo yamburiye urutirigo. Dore se ngubu muvandimwe. Ndukubwira. Kwicara se wagira ngo wicaye. Ubu ngubu umuntu muzima ni kwicara aho gacha. Muzima ni kwicara. Oya mureka amahane n'icyo cyanzanye nk'umuyobozi hano kubafasha mbwira ibibazo byanyu. Umunsi ntabwo bagize murankubita nk'uko mwangize. Ntabwo bisubira. Umuyobozi na yaje. Amoye kuma na wunamye wakicaye tugatangira inama. Uzi ibintu uyu nguyu nyirinzu uyu nguyu harya yitwa ndatera uyu nguyu. Uzi ibintu yankoze. Usugira ngo ndacyabasha no kugira nka gutya basi ngo magarare neza nk'uko nguko nubwo wenda ushobora kubona ndi kubigerageza ariko ntago nyibibasha utuvugana subona iri kufuka ryanga kukabuka ntago nchobora kuba narambura akaboko basi ngo ntagire nka gutya ndi kubigenza ntago nabibasha tuvugana n'uyu mugere nta ideye ntago nabasha kutera ntago yawe kugeza nakwerekaga uretse ndamukoresha Ubonye urugero ndi kibazo cyacu rwose. Ubonye kibazo cyacu turenganye. Yo ubu no kwicara nabo nabibasha nge yarampemukiye, yarampemukiye. Yadukubita batubwira ngo ntabwo twareka. Muceceke cyangwa zamuri muri yanjye. Ko nawe ariyo iri kuba. Yaranabitubwiye ajya kugenda ndi. Aho warya ngungungu. Muceceke. Umuyobozi yaje. Kuno byiye kugenda. Wa mbere nyirinzu ajya kumbwira ikibazo cy'uko kimeze. Twagiye Murabizi muyobozi mu mudugudu sinyangorana no mu kagari. Aba bantu nza kubishyuza bamaze amezi agira murane batishyura. Ikindi kimbabaza cyane kikaranshengo. Nababuje kurongorera mu nzu yanjye. Ndaza nkasanga barasimburana bamagure. Kandi ibyo bintu amafaranga twavuganye ntago birimo. Kurongorera mu nzu ntago birimo. Iki kintu mu mukize. Amafaranga bakanyambura. None ikimenyimenyi naraje baraterura. Barakubita. Barakubita rwose n'ubu ntabwo mbasha kuvuga barankubita baranerura ku buryo ntabwo mbasha kugenda ubwo ni ukuvuga ngo ndi intere ndetse muri makeya ubu nicyo nashakaga ni ukunkemura ikibazo cy'aba bapangayi bakanyishyura cyangwa bakavamo bakagenda bashyiramo abandi cyangwa nkayisenya kandi kiri muyobozi nawe urabizi inyamahanga zirahenze njya kumva nkumva inyama umuhumuro w'inyama nsanze ariye umuhumuro w'inkoko reka amafi noneho umuhumuro w'amafi iki ndaza ngira muremyi amahwa abanjomba y'amafi babakize mu nzira kandi nibanyishyo ibaze nibyo bibi babyimbye amatama babyimbye kugerage narahoroze ibaze byawe ndabyumvise ndatera ubwo no kuvuga ngo inzu yawe bayigize lodge utyo nuko rwose waraje baragukubwira bose no kubivuga ubwo nibyo bita urugomo eh nubukoza soni Nuko koza so gukorera mu. Reka rero ngene nakira nawo numva icyo babivuga. Kana amafaranga ari make. Kana uyu ngo uwe bakwitante ari we duhera. Ngo nimari mane square yari bari make. Ibaze yuko urumva ariko mane square igiye nahera mu. Igiye nahera mu kuvuga ibyo kananye mvuga ibyanjye. Ariko nawe reka banze mubwira ariko. Nyine ari kuvuga ibyo kubera icyo umuyobozi yampaye ijambo. Nyine ari kuvuga ibyo gusa no kubera ibyo ijambo byarangira. Ijambo ni ryanjye square ni ngiye yari bahaye ariko. Nyine ariko urabizi ko ibintu mugabo yakoze mu rugo bitarangira. Ntabwo ngaho uvuga. Mwego reka banze mpereka ibintu uyu mugabo adukoreye. Yaraje agera kumena inkono arasahura inzu nubwo ari kutwishyura inzu ye. Nta kintu cyacu cyo kirimo. Ahubwo inkono n'amafaranga. I'm going to go to the house. Wowe komeje tubwire ikibazo cyawe rwose muyobozi umwe kuri umwe rwose ureke kandi unyunge umva gahinda kanjye rwose urabizi ndakuba hano banagarakawe nkora umuganda urabizi rwose sinjye si umuganda amafaranga y'isuku irondo byose ndatanga ariko muyobozi dore ikibazo cyanjye ngiki uyu mugabo ku nshuro ya mbere yaraje ntwaye igare ubugira kabiri atari inkono arasohoye ubugira gatatu araje arakubita abandi yanje amene ikikaraniga n'ubu sinyimira gahije ikirenze mu yobo antwari kote de kote ni ryanje ubureba haje ya usenga usi ubureba haje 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 ubure
Murekera aho ngaho kugira ngo bakemure ikibazo cyanyu. No,